Ibintu ntabwo ari byo. Ntitwajye dusuzugura abantu ngo tubafate nk'aho ntacyo badukorera. Kuvuga ngo Fidele ngo nta rapport financier baha, ubundi se yari kuyibaha gute? Yari kuyibaha bageze mu nama ya Assemblée Générale? Yigeze yumva hari umuntu wagiye muri Assemblée Générale wabimubajije cyangwa atabihaye? Mbonereho no kuvuga no kubaza no kubwira undi muntu nigeze kumva aho ngaho nawe, wenda ngira ngo turanaziranye kuko nawe muzi nyiyobora yakiri umwana, yitwaga uriya Use Aziz. Wavuze, Aziz, wavuze ngo Muvunyi ngo bazamwereke ngo amafaranga ngo Muvunyi ngo yaguze hasa ngo yaguze Haruna, ngo aho yagiye. Vraiment, namwe abanyamakuru mujye mwakira abantu, mujye mugerageza mu bagorore. Ese umukinnyi amaze kurokiritwa, baba bavuga ngo perezida aterura igisanduku cy'amafaranga, abatumira, aza bereke dore amafaranga yaguzwe umukinnyi ngaya. Uvuga ngo ese ko yabaje abaza amafaranga yaguzwe Haruna, ajya kumugura we batabajije aho yavuye? Kuki tutabaza aho yavuye? Kuki dushaka kumenya ibyinjiye, ntidushaka kumenya ibyasohotse? Iyo tubaza Fidele amafaranga ya Mitima, ayo yamugurishije, kuki tutamubaza ayo yamuguze? Buriya ikintu twebwe nk'abafana dukwiye kunenga ubuyobozi buri gihe tunareba twebwe ni kuri tapis vert, ni ku bakinnyi n'imikinire n'ibikombe. Ibisigaye byo kuvuga ngo barayoboye mu biro, ngo bari mu nzu nziza, ngo bari mu nzu mbi, mu ofisi, ntabwo dukeneye ofisi nziza muri Rayon Sport, ntabwo dukeneye ibiro byiza, ntidukeneye etaje. Rayon Sport dukeneye abakinnyi bakina mu kibuga bagatsinda APR, bakaduha ibikombe. Nicyo kintu dukeneye ku bayobozi. Niho tunenga abayobozi bacu ko batagurira tuguriye abakinnyi, tunenga abayobozi bacu kuba bataduhaye ibikombe. Ariko utu tuntu tundi duciriritse tujya dushakisha ibi n'ibi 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 n'ibi, tutuvemo, tureke tujye tuvuga ibintu bishobora kuduteza imbere. Uyu munsi ikintu dukwiye gutindaho uyu munsi ku bantu ba Rayon Sport ni abakinnyi dufite n'imikinire n'uburyo dukina, nibyo biteye agahinda. Sa ibyo bintu ntabwo muri Rayon Sport bigikora, ibyo byarahindutse. Ibihe? Ibyo byo kuvuga ngo icyo mukeneye ekipe igomba kugira structure, igomba kugira abakozi, igomba kugira ibiro byiza, ibyo byose no mu kibuga harakenewe, ariko ntabwo kimwe kigomba kubangamira ikindi, byose birakenewe. Icyo kintu nicyo cya mbere nyuma abwira ko abantu bayoboye, kuzana abantu ukabashyira mu kintu batakizi, icyo kizabyarwa n'icyo. Rayon Sport ibyo yari ikeneye ntabwo ari abakozi 20 bo muri ofisi. Rayon Sport icyo yari ikeneye ntabwo ari ofisi. Rayon Sport icyo yari ikeneye abakinnyi bakina bagatsinda APR. Rayon Sport yabaye hôpital, basigaye bagura abakinnyi bo kuza kurwaza ngo bazakina mu nyuma y'imyaka 2 bamaze gukira imvune, akarokiritwa. Siporo iragura abantu bazi kuba admitted mu bitaro. Ntabwo byoroshye. Rayon Sport ntabwo ari ikigo cy'ubucuruzi. Umusaruro wa Rayon Sport ntabwo uva mu miyoborere myiza. Ntabwo dushinzwe kuyireba ko iyobowe neza cyangwa iyobowe nabi. Icyo dushaka ni ibikombe, icyo dushaka ni ugutsinda. Abafana ba Rayon Sport icyo bakeneye ntabwo ari imiyoborere myiza ditu, bakeneye Ariko gutsinda. imiyoborere Bakeneye myiza niyo iganisha ku ntsinzi, sayi. Imyaka 4 izatungana ryari? Tumuhe indi myaka 4? Kandi aribyo ndimo nkubaza, wowe urabona akwiye indi 4? Uretse turaza kuhagera. Icyo nashaka kwibutsa abafana bacu rwose, mureke tunenge ibikorwa tugomba gukorerwa, bagomba kudukorera, batadukorera neza. Ibisigaye biri administrative, ibisigaye biri financier, mubareke babijyemo. Hari abandi babibabaza, hari Assemblée Générale ibabaza, hari ibindi babibabaza. Ntabwo umufana wese azahaguruka ngo baje kubaza perezida ngo nyereka abakinnyi, amafaranga waguze abakinnyi, nyereka fagitire y'ibyo abantu bariye mu Karumuna, nyereka ibyo ngibyo. Byaba ari akajagari, twaba duteye n'isoni. Mbonero rwose no gushyira kiriya ku kibazo cya kiriya kibazo numvise babaza Haruna kuri Muvunyi. Biriya bintu nari mpibereye, ariya mafaranga ya Haruna uko byagenze, ndagira ngo bibabwire bive mu rujijo no mu mitwe y'abareyo. Haruna yaragurishijwe, APR yaramuguze, amafaranga yarayaduhaye. Ahubwo ikibazo niba barashaka kuvuga ngo mbabwire ngo yaje mu zihe note. Haruna icyo gihe, Haruna yagiye muri APR avuye muri Rayon Sport akinnye. Umwaka umwe yagombaga kudukinira imyaka 2. Turwana nabyo, twandikira FERWAFA, tugira n'ubwo twandikira FERWAFA tubaza ko abatemeye no kumukoresha entraînement tutararangizanya ibibazo na FERWAFA, ibyinjiramo. APR iraduhamagara ngo twumvikane. Baduhamagaye, jye sinaboneka, hagenda Muvunyi na Dukundane. Bavugana na APR kuri ofisi zabo. Bamaze kumvikana, barambwira bati, barampamagara, barambwira bati: "Baduhaye miliyoni 11, tuyafate?" Ndavuga nti: "Ayo mafaranga muyafate, turakuramo abakinnyi bane kuko umukinnyi yamaze kugenda." Baratuneguza, baravuga ati: "Twagiye kubaha miliyoni 8, miliyoni 3 tuzazibaha nyuma." Batanga miliyoni 8. Batanga sheke, ijya muri Banque Populaire. Kurani wagiye kuyiverisa muri Banque Populaire hariya kuri konti ya Rayon Sport. Hasigara miliyoni 3. Miliyoni 3 ni igihe wayatse tugiye gukina muri CECAFA. CECAFA, igihe Rayon Sport yajyagayo heruka yabereye muri Tanzania. Barayaduha, banadushyiraho, banatwongereraho n'umusanzu. Icyo gihe twari tujyanye na APR muri Tanzania. Sinshaka kubabwira ayo baduhaye, barayaduha, asigaye baradutera n'inkunga. Icyo gihe ndibuka ko arafande Kabarebe ngira ngo ubwo rero ibyo bintu byo kuvuga ngo ntabwo Muvunyi ngo yagize yazana ngo amafaranga ngo yaze yabereke, ubwo ejo muzumva ngo ntibaberetse aya Rwatubyaye, muzumva ngo ntibaberetse aya Mitima. Rwose mumbabarire, tutuvemo, twebwe twirebere, turebe ibyacu by'abakinnyi, ariko ibyerekeranye n'imiyoborere n'abakozi n'ibyofisi tubirekere ababishinzwe babitunganye. Njye ku cyanyuma rero noneho kiri technique, ari nacyo nza gusorezaho nkafata n'umwanzuro. Ejo numvise musa nk'abarengera gatoya umunyamabanga wa Rayon Sport, muvuga ko we nubwo yasezewe ku mugaragaro akanabyemera ko nta kibazo afite. Cyane cyane numvaga wowe umuryamyeho cyane ko uri umwiganye, kuko rero nabonye uzi kurwana ishyaka cyane buriya. Cyane. Niko bimeze, n'ubu muryamyeho. Zana ingingo, oya, zana ibyo bireke, zana ingingo tuziganireho, vuga ibyo umushinja. Nijya kuri technique ndabasigira homework, muzasigare muyireba neza, mbereka uburyo rimwe na rimwe muzabyanarize mwitonze, mufate umwanya, ko byadutwara umwanya munini. Namenye ni umujeune rwose, new generation, urangije kwiga, numvise ko asobanukiwe n'ibintu by'umupira. Niwe wakabaye yarafashije Fideli mu kugura abakinnyi, ko amafaranga Rayon Sport spendinga mu kugura abakinnyi mu myaka 4 Fideli amaze ku buyobozi, nta wundi muperezida wigeze yabona. Ntawe. Musubire mu bitabo murebe abakinnyi bagiye bagurwa. Nangahe? Ibyo bagana ni homework bahaye. Nk'ubu reka nguhe urugero rwa hafi, yenda mwese uko muri aho muri batatu mwahita mubyibukiranyaho. Mujye muri ligne défensive, ushyiremo n'abanyezamu ya Rayon Sport. Uyu munsi abakinnyi barenga batandatu bari muri Rayon Sport bashobora kuba bahagaze miliyoni 150.